baririmbye murakoze ku ndirimbo nziza z'Imana mutugejejeho. Rero tugeze mu wundi mwanya mwiza w'agaciro wo kumva ijambo ry'Imana. Ndakwinginze gutegura umutima wawe kugira ngo ubwo umukozi w'Imana avuga ijambo ry'Imana ntiritambuke gusa ariko ribe ryubaka ubuzima bwawe. Mu izina rya Yesu ndakwakiriye rero utega amatwi yawe, ufungura amatwi yawe y'umubiri n'ay'umwuka kugira ngo ijambo ry'Imana ribashe kuba ku bugingo bwawe. Umukozi w'Imana ujye kutwizeza ijambo ry'Imana, tuguhaye ikaze mu ijambo. Reka tunamanye kwakira mwese mudukurikiye. Imana ibahugisha kandi tubifurije umunsi mwiza wa Pentecote. Reka tusome ijambo ry'Imana nyuma y'ikiganiro gato. Basoma mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, turaba ku murongo wa mbere tugere ku wa 17. Umunsi wa Pentecote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Muri Yerusalemu habaga abayuda n'abaturage b'abanyadini, bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muriri ubaye, abantu benshi baraterana, batangazwa nuko umuntu wese yumvise babandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose baratangara bati, mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya? None se ni iki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Kandi turi Abapariti n'Abamedi n'Abanyelamu n'abatuye i Mesopotamiya ni Yudaya ni Kapadokiya ni Ponto no muri Aziya ni Furugiya ni Pamfiliya no muri Egiputa no mu gihugu cy'Libiya gihereranye ni Kurene, n'Abaroma n'abashyitsi n'Abayuda n'abakomeza idini yabo, kandi n'Abikirete n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bose barumirwa bibayobeye, barabazanya bati, mbese ibi ni biki? Abandi barabanegura bati, basinze ihira. Ariko Petero ahagararana nabo 11, ababwiza ijwi rirenga ati, yemwe bagabo b'Ibiyudaya n'abatuye Yerusalemu mwese mwe, ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye. Aba ntibasinze nk'uko mwibwira, kuko ubu ari saha ya gatatu y'umunsi. Ahubwo ibyo mureba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli ngo, Imana iravuze iti, uku niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanjye bazahanura. Nzashyira amahano mu ijuru hejuru, nshyire n'ibimenyetso mu isi hasi, amaraso n'umuriro no gucumba ku mwotsi. Izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi guhinduke amaraso. Uwo munsi mukuru kandi utangaje Uwiteka utaraza, kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Yesu ashimwe cyane. Nuko tubisomye ijambo ry'Imana rivuze, uyu munsi turizihiza umunsi mukuru wa Pentecote. Ubundi kuba Kristo cyangwa ku bantu b'Imana hizihizwa iminsi 3 ikomeye, ariko iminsi abayuda bizizaga yose ari 7. Ariko 3 ikomeye twizihiza: umunsi wa mbere ni wa Pasika, wa kabiri ni wo kuzuka kwa Yesu, wa gatatu ni wa Pentecote. Kandi iyo nayo yarabaye.
Pentecote bivuga iminsi 50. Iyo minsi 50 yabaye nyuma yuko Yesu Kristo azutse. Amaze kuzuka yarapfuye amara iminsi 3 mu gituro, arazuka amara iminsi 40 yiyereka abigishwa be, abagendera baganiriza. Muri iyo minsi 40 yaberetse inkovu ze, yabahaye amahoro, yarabaganirije, ndetse yasomye muri Yohana 20 yabasutseho umwuka we, ava mu bahaye umwuka wera. Ariko uwo nguwo wateguraga umunsi mukuru wa Pentecote ari wo twizihiza uyu munsi. Bwana sifiwe. Ubundi Pentecote no mu kiragano cya kera irimo, ntago ari umunsi mukuru gusa wo muri Nouveau Testament, no muri Ancien Testament wari uhari. Bizihizaga umunsi wa de moisson w'isarura, igihe bavuye muri Egypte cyangwa se igihe cya Pasika yabo, baratashye hanyuma batangira kubara iminsi 49 cyangwa se iminsi mikuru y'ibyumweru 7, hanyuma bongeraho nanone umunsi umwe w'isabato, ibaye iminsi 50. Iminsi 50 rero yibutsaga kuba Yuda wari umunsi w'isarura, umunsi babaga bejeje bagasarura ibyo kurya, bakanezererwa uwo munsi ko Imana bahaye ibyo kurya, kandi bakaza kuwizihiza i Yerusalemu. Bose bakava mu mahanga yose, bose bakaza i Yerusalemu gushimira Imana yabahaye kweza mu mirima yabo. Iminsi 50 nanone hari kivuze, iragaragaza kwa kubana hamwe kw'intumwa za Yesu. Bari kumwe, mvuga ngo barimo kurenga cyangwa kwibagirwa ibyakera byatambutse. Iminsi 50 bari kumwe, bibagirwa ibibi byabayeho, bibagirwa ubwoba batewe n'ibyo babonye. Iminsi 50 barimo kurenga ku minsi mibibi yababayeho. Yewe nuhinga nawe akanasarura, agira igihe cyo guhangayika ategereje ko azeza. Yesu ashimwe cyane. Donc iminsi 50 igaragaza kurenga ubucogocogo bw'ubuzima, les petits détails de la vie, les détails de mésentente, les détails de souffrance, les détails de déception. Cyangwa se ubucogocogo tunyuramo mu buzima bwacu, ubucogocogo bwo gutabwa, ubucogocogo bwo kwangwa n'abantu, ubucogocogo bwose tunyuramo mu buzima bwacu. Muri iminsi 50 ni igihe cyo kwitekerezaho, cyari igihe cyo kuvuga ngo ibi ngibi tugiye kubirenga, noneho tugiye kujya mu bundi buzima. Yo igihe ugiye mu bucogocogo bw'ubuzima, hari igihe uhura na deception ikakuvana mu migambi y'ubuzima bw'ejo hazaza. Amina. Ubucogocogo bw'ubuzima butuma ndetse ugira inzangano n'abandi bantu. Ariko iyi minsi twabayemo noneho, ubwo bucogocogo bwose twaraburenze. Uyu munsi wa Pentecote ni igihe cyo kuburenga. Bwabwo wari ufite kubera details ubuzima bwawe, bwabwo wari ufite kubera intege nke wari ufite, bwabwo wari ufite bw'abantu baguhigaga, bwabwo wari ufite bwo kuneshwa mu buzima. Uyu munsi wa Pentecote après 50 jours, nyuma y'iminsi 50, ni iminsi yo kurenga ibyo byose mu izina rya Yesu. Nanone rero tujya mu kiragano gisha, Pentecote iratwibutsa n'amavuko y'itorero ry'umwuka. Abo bigishwa ba Yesu bari 120 muri chambre haute cyangwa se mu cyumba cyo hejuru. Ese bari bakora iki? Turabivuze neza, bari yo basenga bahuje umutima, kuko itorero ryabo rya mbere ryasaga naho ryapfuye, ryarangiye, kuko umuyobozi wabo Yesu yari yabasize yagiye. Ariko mwibuke nanone byakozwe n'intumwa cya 44, Yesu arabwira ngo nimugende mube hamwe i Yerusalemu, ntimuzahave mutegereje isezerano data yabasezeranije. Mugende mube hamwe, ntacyo mupfa, ntacyo mutonganye, musangira ijambo, musengera hamwe,
murenga ubucogocogo bwose bw'ubuzima, ariko nanone mutegereje icyo data yabasezeranije. Pentecote rero ni igihe cyo gukorana alliance cyangwa se cy'isohora ry'isezerano twagiranye n'Imana yacu. Bari bicaye mu cyumba cyo hejuru, nta kindi bakoraga, barasengaga, baraganiraga, bashanje experience y'ijambo ry'Uwiteka Imana. Bari mu shambure hejuru. Ngo uwo munsi wa Pentecote ugeze, ngo batungurwa n'umuriri uhinda cyane, tremblement de terre, kandi ngo haza n'umuyaga uhuha cyane aho bari. Ntabwo ijambo rimbwira ngo uwo muyaga wahushe muri Yerusalemu hose, wahushe aho bari gusa, ariko tremblement abisi barayumva. Yesu ashimwe cyane. Abisi ibigoye barabyumva, ariko iby'umwuka ntabyo bumva. L'avertissement cyangwa se ikibanziriza avertissement abisi barayumva, ariko gushyira mu bikorwa hagomba izindi mbaraga z'umwuka we. Abijana 20 bari hejuru, mu yandi magambo bari nk'umuganura w'itorero rya kera. Nibo basa naho barokotse, kuko bagumye hamwe bizera ijambo Kristo yababwiye, baguma aho bategereje, bari premise, bari umuganura, kandi nabo biteguye guha Yesu umuganura wabo. Bwana sifiwe. Icyo gihe rero ngo ijuru rirabakingukira. Rimaze gukinguka, habaye ibintu bikomeye cyane. Icya mbere, bahishuriwe ijambo bari barabwiwe, ibaye impamo mu maso yabo. Icya kabiri, babohoreweho imbaraga z'umwuka wera. L'Esprit Saint a été libéré sur eux. Imbaraga z'umwuka wera zirabagana, zirababohokera. Icya kabiri, bahishurirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana. Bene data, igihe cya Pentecote nibyo bintu bibiri twagombye guhabwa no kubamo. Tukabihabwa, tukajya kubibamo. Ntitubihabwe ngo bisigare muri chambre haute, mu cyumba cyo hejuru, kuko icyo gihe ni igihe cyo gusohoka, ni igihe cyo kuva mu bwoba, ni igihe cyo kuva mu kwiherera, twihereranwe n'ubwoba, twihereranwe no gutinya, aho tugasohoka dufite ibintu bibiri. Icya mbere, hari ijambo ry'Imana twahawe ribaye revere cyangwa se ritwikure ku bwacu. Icya kabiri, imbaraga z'Uwiteka Imana, imbaraga z'umwuka wera zibohotse muri twebwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana ngo hagaragaye ibintu bigera kuri bitatu. Icya mbere, haje umwuka uhuha cyane. Icya kabiri, haje indimi z'umuriro, ndetse zijya kuri buri muntu wese wari muri iyo chambre haute. Amina. Icya mbere, haje umwuka, umuyaga urahuha. Icya kabiri, haje indimi z'umuriro. Icya gatatu, zipoza zijya kuri buri muntu wese wari muri chambre haute. Le vent impétueux cyangwa umuyaga wahuke. Umuyaga ugira sens ebyiri. Sens y'umuyaga, souffle. Icya kabiri, sens esprit cyangwa se umwuka wera. Bwana sifiwe. Ibyo byarahushe biza aho muri chambre. Ariko guhuha k'umwuka wera muri cya cyumba byari bitaravuga ngo buri muntu wese yagezweho n'imbaraga z'umwuka wera. Kuko no mu rusengero hari uwakwititiza, nyamara iyo ni souffle, ni umwuka usanzwe akize en activité, ugahuha umubiri we akihuha wenyine. Ariko hari uwakora muvuma, atari muvuma ze, ari muva z'umwuka wera zimutingisha cyangwa zimukoresheje. Muri chambre rero umwuka wera warahuje, ariko amahirwe nuko bose uwo mwuka bahuhiye, kuko bari bahuje ahantu bari, bahuje n'umutima, bari kumwe, en union d'esprit, bahujwe n'umutima. Icya kabiri, haje indimi zijya kuri bo, ndetse indimi z'umuriro. Ururimi rw'umuriro, umuriro urasemboliza cyangwa se uragaragaza presence y'Imana. Mwibuke neza muri Deuteronome 4, ku ijambo ry'Imana tubwira ngo Imana yacu
ngo izagenda imbere yacu ari umuriro ukongora, un feu dévorant. Uwo mwuka rero waje sous forme y'umuriro ujya ku bantu b'Imana, ku bakozi b'Imana, ubajyaho kugira ngo utwike imitekerereze ya kera. Navuze ko na 50 jours igaragaza igihe cyo kuva mu cogocogo bw'ubuzima bwa kera. Ntabwo bwavamo budatwitswe. Umuriro wamanuka kugira ngo utwike ubucogocogo bw'ibitekerezo muri bo bubavemo. Uwo muriro uraza kuri bo kugira ngo bamareho ibitekerezo bibwiraga bo. Urabizi no mu rusengero hari igihe umuririmbyi aririmba neza, undi akamurebamo ubuzima bw'ejo hashize, akamurebamo atarakizwa. Hagiye pasiteri akwigisha, undi akamurebamo imyambaro yambaye, undi akamurebamo amajeste akora. Ariko umuriro w'Imana iyo wamanutse utumaramo ibyo bitekerezo bidafite umumaro mu buzima bwacu. Abigishwa rero umuriro umanuka ujya kuri bo kugira ngo bamaremo ibitekerezo bya kera, les petits détails de la vie, ubwoba, aho bakomoka, uko bazabaho, imiryango wasigaye, ibyo byose bibavemo kuko bagiye mu bundi buzima budasanzwe, ubuzima bwo gukora Uwiteka Imana. Haleluya. Uwo muriro wajyaho kugira ngo uzabashoboze kugira ngo nabo bagire indimi z'umuriro. Hari symbole de langue, hari symbole y'indimi z'umuriro. Ururimi rw'umuriro rurava kuri symbole, ruba ururimi nyarwo muri bo sasa. Umuriro uratwika kamere zabo, umuriro uratwika ibitekerezo bya kera, umuriro uratwika imitekerereze yabo n'ubuzima bwabo bwa kera. Hanyuma bagira ururimi rushya noneho, ururimi rwaka umuriro, umuriro w'ikirere. Si umuriro upfa gutwika gusa, ahubwo ni umuriro uvuga Kristo, ni umuriro uvuga ubutumwa bwiza. Bahabwa ururimi rushya rufite umuriro cyangwa se rufite zere. Mbabwije ukuri, umuntu wese wakiriye Yesu, amina, akamwakira neza abigambiriye, akamwakira Yesu akajya muri we, akamuha impano, akatsa umuriro muri we, uwo muntu ururimi rwe ntabwo rukonja, ruhora rwaka ikirere, rwaka kuvuga ubutumwa bwiza, rutuma umuntu agira zere, umurava wo kuvuga Yesu. Umuntu wese ufite wagenderera umwuka wera ntatinya kuko akennye, ntatinya ko afite ubumuga, ntatinya kuko atize, ntatinya ko yize, kuko hari complexe de supériorité d'infériorité. Nta complexe agira ngo yarize byatuma atavuga Yesu. Ahubwo mbene uwo muntu iyo ikimenyetso cy'umuriro cyamugezeho, ururimi rw'umuriro rukamugeraho, rutwika kamere ze, umuriro ugatwika faiblesse ze, ugatwika ibyatuma yitekerezaho, ugatwika ibyatuma yiheba, ugatwika ibyatuma agira ubwoba. Byamara gusha ururimi rwe rugahinduka umuriro, rugatwika noneho aho ari, rutwikisha zere yivuga butumwa, zere yo kuvuga Yesu. Umuntu wese wakiriye Yesu, umuntu wese unyumva none, akira cyangwa winjire muri fete ya Pentecote, hanyuma ururimi rwawe rureke gukonja, rureke kuvuga ubusa, ahubwo ruvuge Yesu mu izina rya Yesu. Haleluya. Indimi ziranyurana. Hari ururimi akaba eloquent, intyoza yo kuvuga cyangwa se yo kusebya, akaba intyoza yo kwambura abantu ibyabo, akaba intyoza yo guseduza, agakoreshwa n'imbaraga za Satani. Ariko none hari n'ururimi noneho Imana ihumurira ngo akonvenke abanyabyaha bivemo. Ntabwo abakonvenka udafite imbaraga z'umwuka wera, parce qu'il n'y a que l'esprit qui confère les péchés. Iyo rero disponible mwuka wera akaza muri wowe agufasha gukonvenka abanyabyaha bakabivamo. Ndibuka muri Genèse 11 igihe cya Babeli, cy'umunara wa Babeli, ngo abantu bishize hamwe biremera endroit yabo, bishyira ahantu hamwe, batekereza ko bagomba kwiremera izina, un renom, bakiremera izina ry'icyubahiro, bakazamuka bakora ku mudugudu ubageza ku Mana. Babikoze, babitekereje, babigambiriye kubw'ibitekerezo byabo, bari bahuje ururimi rumwe, babyumva kimwe, ariko umugambi bafite wari umugambi utavuye ku Mana. Barabikora, baraganira, itafari bakarimuha, igiti kikaza, zana imisumari, zana umugozi, byose bicamo,
ngo ariko imana irabireba imanurwa no kureba umugambi wabo iribwira ngo abantu gushyira hamwe kwabo nta kizabuza kugera ku mugambi wabo. ije kureba usanga bafite umugambi wo kwiremera izina, kandi imana yacu ni imana itazemera na rimwe ku icyubahiro cyayo cyitirirwa umwana w'umuntu. aba bantu barashaka kurema izina ryabo, barashaka kurema gukomera kwabo aho kurema gukomera kwanjye. Imana ibatandukanyiriza indimi, urwara ni rumwe ruhindutse indimi nyinshi kuko bagambiriye umugambi utari mwiza. ariko abigishwa ba Yesu rero bahurira ahantu hamwe nabo, ariko badafite icyo bagambira gukora cyane. bategereje consigne, bategereje briefing w'Uwiteka Imana, barategereje batazi uko bizagenda, ariko bafite ijambo bagenderaho. babwiwe na Yesu ngo nimugende mube hamwe, muhuze umutima, mwicara ahantu hamwe i Yerusalemu, kandi mutegereje icyo data yabasezeranije. nta saha exact bari bazi, oya barategereje gusa briefing y'Uwiteka Imana. abarokore bategereza briefing y'Uwiteka Imana ni bake cyane. abantu benshi babivamo Imana itarabageza mu gihe nyacyo. abantu benshi babivamo biha latitude yo gukora, nyamara Imana itarabahereza briefing cyangwa se autorisation. abigishwa ba Yesu barategereza ngo umunsi umwe rero, et d'ailleurs Pentecôte ntabwo ari umunsi wose, ni akanya gatoya kaje ku bigishwa ba Yesu. igihe cya visitation y'Umwuka Wera, aho kanya karagera mu munsi wose. akanya gato bumva ibintu birahindutse, akanya gato bumva tremblement de terre rabaye, akanya gato umwuka urahuje, akanya gato indimi z'umuriro zije kuri bo, akanya gato bumva ubuzima bwose burahindutse. mwere data rero ndagusabira ngo aka kanya gatoya urimo kumurikira, umwuka w'Imana aze muri wowe, umuriro w'Imana wumve, impinduka zikuzeho, imbaraga z'Imana zikuzeho, kugira ngo mu kandi kanya kari imbere ubuzima bwawe buhinduke ujya guhindura ubw'abandi. Yesu ashimwe. habaye nakwita baptême du Saint-Esprit. abigishwa ba Yesu indimi z'umuriro zibajeho, bagize zele, bagize umuhate, bagize kwiyemeza, batangiye kuvuga noneho sasa. ahari ubwoba haje ubushizi bw'amanga. bari ahantu i Yerusalemu, bari bafite ubwoba bw'abatware b'Abayuda barya bicishije Yesu. bari bafite ubwoba bwo gusohoka hanze, ntabwo bari bizeye ibyo bari bukore ko byemerwa. narindi Abisirayeli, Abayuda benshi, Abaheburayo banze kwizera ko Yesu yazutse, banze kubyemera. none abantu banze kubyemera, twe twasigaye bizagenda gute? natwe baratumara. ariko iyo Mwuka Wera yahageze ubwoba bw'abantu burashira, iyo Mwuka Wera yahageze ubwoba bw'ubukene burashira, iyo Mwuka yahageze ubwoba bwa seriba burashira, iyo Mwuka yahageze ubwoba bw'abaguteye ubwoba burarangira. kuko Imana yacu ni Imana y'umuriro, c'est un feu dévorant, ni umuriro ukongora, kandi iyo wakongoye nta na kimwe usigaho. uyu mwanya urimo kunyumva, umuriro ukongora ukuzeho, hanyuma kumara ubwoba wakira urundi rurimi ruvuga kandi rukonveka abantu bisi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. amina. Imana ibamugisha, Imana ibashoboza. umunsi wa Pentecôte ni umunsi habaho révélation de la parole, ni umunsi habaho libération de la puissance du Saint-Esprit. iyo umwuka wamanutse, iyo umuriro waje, ngira ngo mu cyigisho cy'ejo aho twaganira ku jambo twarimo riri mu Ngoma za Mbere ibice 4:10, isengesho rya Yabesi. Yabesi ngo yarasenze, yasabye ibintu bine. yasabye umugisha, asaba ko Imana imwagurira territoire, asaba nanone ko ikiganza cy'Uwiteka Imana kimwubaho, kibana nawe, asaba cyakane ko Imana imara ubwoba ndetse n'umubabaro wose. mwene data ngira ngo yarafite umwuka w'Imana wa Pentecôte muri we, kuko iyo Pentecôte yaje niguha umugisha, akabako k'Imana, ikiganza cy'Imana yo cyakugezeho, kizana ibintu bibiri, kizana présence y'Imana, kikazana puissance y'Imana. la main de Dieu symbolise, ikiganza cy'Imana kigaragaza présence y'Imana, uko kw'Imana mu buzima bwawe, kigaragaza n'imbaraga z'Imana mu buzima bwawe. iyo cyakugezemo
ntabwo wumenya ko wazamutse, ntabwo umenya ko wakomeye, ntabwo umenya ko uzi kuririmba, ntabwo umenya ko uzi kuvuga ubutumwa, ahubwo Imana igaragara muri wowe, wabikora byose ukaza mu cyoro cy'Uwiteka Imana. Abigishwa ba Yesu gusohoka aho ngaho ntabwo bavugaga gloire yabo, parce que la main de Dieu était sur eux. Akaboko k'Imana kari kabariho, bagomba kuvuga Yesu babonye. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo abigishwa ba Yesu muri Jean 20 verset 22 ngo igihe Yesu yaje akabasura aho bari bihishe, yaraje arabasanga, abasanze ababwira ngo amani we nanjye, que la paix soit avec vous, ngo amahoro abane namwe. Ngo baranezerwa cyane babonye umwami wabo Yesu, ngo abereka inkovu yari afite kugira ngo ubushidikanya kwabo kutabaho, ubwo bwabo burangire, bamenye ko uwapfuye yazutse, kandi ibimenyetso bazi inkovu aho babonye bamukubita ibicumu n'imisumari, arahabereka, abereka inkovu zose, ababona igihe wapfuye wazutse. Ngo warangije ngo basukaho umwuka wera, abahuhaho umwuka, ababona mwakira umwuka wera. Uwo mwanya ubuzima burahinduka. Iyo wakiriye umwuka wera ubwoba burashira. Iyo wakiriye umwuka wera ntabwo utinya. Navuze yuko iminsi 50 ni iminsi y'umwuka wera, ni iminsi idufasha kuva mu bucogocogo bw'ubuzima, kuva muri details z'ubuzima. Harya hose wumva haguteye ubwoba, harya hose hatuma wiheba, harya hose hatuma utavuga Yesu, harya hose hatuma utavuga n'indi. Abantu benshi batanya kuzivuga bakifata ngo arabita basazi. Iminsi 50 idufasha kuva muri detail, idufasha kuva mu bucogocogo bwose bw'ubuzima, tukabifuziona, tukabushyira ahantu hamwe, tukabihambira ahantu hamwe hitwa kuba umwe na Kristo. Ubucogocogo bw'amoko, ubucogocogo bw'uturere, ubucogocogo bw'ubutunzi, ubucogocogo bw'ubukene, ibyo byose bivanamo tugahinduka twese abantu b'Imana, tugahinduka umuntu uri complet muri Kristo Yesu. Ndabifuriza Pentecote nziza, aho ujya revelation y'ijambo ry'Imana, uhishurirwe ijambo ry'Imana. Nurimenya uramenya gusenga, nurimenya uramenya icyo ugomba gusaba, nurimenya uramenya uburyo usaba Imana. Nababwiye nanone ngo hari igihe dusenga nabi. Yesu yigisha abigishwa gusenga, yabo nimujya gusenga muzabe ngo data wa twese wo mu ijuru. Yavuze muzahamagare ngo Imana nyiringabo, yavuze muzahamagare Imana ikiranuka, yavuze muzahamagare data wa twese wo mu ijuru, kuko azabakira, azabumva, azabasubiza nk'umubyeyi. Naho nimamagara Imana ikiranuka, izaza ari Imana ikiranuka, kuko kandi mu buzima bwacu ntabwo dukiranuka 100%, ukiranuka n'umwe ni Kristo, ni Imana gusa. Na tuyisenge ari Imana data, nayo izumva gusenga kwacu izaduha umugisha. Mwere data, Imana duhishurire rero ijambo ryayo, Imana itwambike imbaraga zayo, hanyuma tuyisenge dufite gukiranuka mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana upoze kuri twebwe, hanyuma presence y'Imana ndetse n'imbaraga z'umuriro Imana yacu uze imbere yacu, utwike details zose, utwike ibiguteye ubwoba, hanyuma uje hanze ufite imbaraga zivuga Kristo, ari ntabwo ufite. Ndabifuriza Pentecote nziza rero, dusohoke mu bwoba. Igihe cyo kuvuga Yesu kirageze, kereka utarakizwa ni utavuga Yesu. Abigishwa ba Yesu bagiye muri confinement nk'iyo natwe turimo muri bibi. Mugende mutegereze, mugende mube hamwe, mugende musenge, mutegereze icyo data abasezeranyije, ibyo nababwiye. Yavuze ko azabahereza umufasha, uzabafasha, uzatuma baba abagabo bo guhamya. Nta kindi agakiza katumari uretse guhamya Yesu. Abantu benshi babijyamo bagamije inyungu zabo, abantu benshi babijyamo bagamije kuresha imitima y'abantu, ariko si byo Yesu abigishwa. Ni mugende mutegereze, nzabohereza Mwuka Wera, azabafasha, namwe muzaba abagabo bo kumpamya, muve i Yudaya mugere ku mpera z'isi. Azabafasha apana kugira ngo mugure amazu, indege, amamodoka, no, azabafasha kuba abagabo bo kumpamya mu isi yose. Bere data, igihe kirageze ko Imana ikugenderera, ko Imana ikuganiriza, ko Umwuka w'Imana akubamo, kugira ngo guhishurire ijambo, akwambike imbaraga zo guhamya Imana. Nubijyamo rero ujye ushaka ibindi, ntabyo uzabona, aho uzakuramo intambara, kuko nura n'intambara uri kumwe n'Umwuka Wera azawukomeza. Nura n'intambara
ufite revelation y'ijambo ry'Imana azakwibagiza ubwo bucogocogo bwose, azakubwira ijambo rimwe gusonga mbere. Ariko nujyamo wambaye umubiri azavuga ngo baraguhiga, barakuroga, barakugambanira. Uyu munsi abagambanira abantu bafite umwuka we, abo ngabo ils sont en train de perdre leur temps inutile. Abagambanira, abarwanya ijambo ry'Imana haryo bazashobora ngo igihe bari mu nzu yo hejuru, bari mu cyumba cyo hejuru bategereje briefing, nkuko wowe nawe utegereje briefing, nagira umushaka kwitabika mu buzima bwawe, azahura na tremblement de terre izamuhitana, azahura na tremblement ivuye ku Uwiteka Imana izamuhitana. Ariko wowe hagarara, tegereza briefing yawe, ugiye gusonga mbere, ugiye gutera intambwe, ugiye kuvuga Yesu muri condition difficile, mu bantu batakwemera, ariko uzavuga Yesu n'izina rya Yesu. Bakwange bakwemere, so uzabemeza bazemezwa n'umwuka wera w'izina rya Yesu. Haleluya. Igihe kirageze yuko ijuru gukingukira, wishurirwe ubuzima bwawe, wishurirwe impamvu wakijijwe, hanyuma wakira imbaraga z'umwuka we. Wishurirwe ijambo, wakira imbaraga z'umwuka we. Nugira imbaraga z'umwuka we, udafite ijambo wishuriwemo, uzabikora uko ubigambiriye kubishaka, kandi ntabazaba ari byo, uzagwa mu mutego wa Satani. Ariko nwishurirwe ijambo, ukamenya igihe urimo, ukamenya n'uriwe, uzabikora neza mu izina rya Yesu. Impamvu uririmba, impamvu ubwiriza, impamvu winginga, nuko Imana yaguhisemo. Ahasigaye rero tinyuka. Igihe cyo gutinyuka cyageze ni none. Va muri cachette. Petero ngo arasohoka. Wari umunsi jour de la moisson, umunsi mukuru w'umuganura w'isarura, umuganura wari umunsi mukuru fête de moisson cyangwa isarura umuganura. Biravuga ngo abantu abisiraheli ngo bose ngo banezezwaga n'uwo munsi, bakaza kwishima, abagabo bose bakazana amaturo yabo bakabizana i Yerusalemu baje muri fête. Uwo munsi baza bibwira ngo ni bya bindi bisanzwe bya kera. Bamaze kugera aho ngaho, Imana imaze kubarundanya aho ngaho, bagize ngo bagiye kwishimira ibyo basaruye, bagiye kwishimira imbaraga zabo n'ibyo bakoze. Petero barasohotse, n'abandi 10 barasohoka. Petero atangira avuga ngo nimwumve mw'abagabo mwe b'Iyudaya n'ab'i Yerusalemu, nimwumve mwese nimunyumve. Bari batayivuga ngo bari abantu basinze, kuko bavugaga mu ndimi, abantu bose bavuga mu ndimi, kandi abantu bose babumva. Bavuze hafi ibihugu 10 na bingahe, buri muntu wese n'ubwoko akomokamo, Abanyagiputa, Abanyalibiya, Abanyakurena, Abanyahehe, abo bose bari kumwe aho ngaho, ariko buri muntu wese yumva mu ndimi ziwabo. Bavuga ngo abatipe basinze, abantu banyoye kanyanga, banyoye vodka, banyoye sinamenye, abantu basinze. Ariko Petero kuko yari afite umwuka wera, amenya ibyo batekereza, amenya ibyo bibwira, arahagarara avuga ashize amanga. Yari yambaye imbaraga, yari afite révélation de la parole. Imana imwereka ibyo bavuga n'ibyo batekereza. Deuxième chose, il était revêtu de la puissance du Saint-Esprit. Yari yambaye imbaraga z'umwuka wera zimubashisha kuvuga ashize amanga, amenya ibyo batekereza, amenya ibyo bibwira. Icya kabiri avuga ashira imbaraga, ashira ubwoba, avuga ijambo ry'Uwiteka Imana. Ngo ni mwebwe mwishe Yesu, kandi uwo mwishe ni muzima, yarazutse, njyewe naramwiboneye. Haleluya. Kandi uwo mugabo yagiye mu ijuru, naramwiboneye. Petero yamubonye apfa, Petero amubona azuka, Petero amubona ajya mu ijuru, Petero abonye agashinguracumu, abonye imbaraga z'Imana cyangwa se isozwa ry'isezerano nk'uko Yesu yababwiye cyangwa Imana yababwiye. Yamubonye apfa, amubona azuka. Haleluya. Amubona ajya mu ijuru. Icya kane, il vit en direct, abayeho en direct, il a vécu icyo Imana asezeranije. Mwene data rero, niba warabatijwe mu mazi menshi, wapfanye na Yesu, umunsi wo kuzuka twazukanye nawe, twapfanye no mu mazi, tuzukana nawe. Yesu agana mu ijuru, twizera ijambo rye. Na bakurambira abigishwa ba Kristo baramwiboneye, turabyizeye. None uyu munsi ni umunsi wo kubaho muri presence y'Imana, kubaho mu kiganza cy'Uwiteka Imana. Navuze yuko kiganza cy'Imana harimo presence y'Imana, harimo kubaho kw'Imana. Mu kiganza cy'Imana
harimo puissance y'Imana, harimo imbaraga z'Imana. Niyo tugira ibyo bintu byombi, révélation de la parole, wishyura ibyo abantu badutekereza, ibyo abantu tuvuga tukabimenya, tukabona n'ijambo n'umukara muri twebwe, tuzababwira kandi bazumva. Igihe kirageze, sohoka mu bwoba, sohoka mu bwoko, sohoka mu bukene, sohoka mu bukire, sohoka muri seriba, sohoka. Icyo ugomba wowe ni ukuvuga Yesu gusa, ibindi byose Imana izabyikorera. Ngo nimushake iterambere bw'Imana n'ubukiranirwa kwayo, ibindi byose bizaza ariyongera mu izina rya Yesu. Ndakwifuriza Pentecote nziza, umwuka w'Imana wa revelation ukubemo. Nugira hishurirwa, uzamenya gusenga, uzamenya ibikugenza, uzamenya ibiguhiga. Amadayimoni ahiga abantu b'Imana tuzayamenya. Muri iki gihe ibihagurutse muri miliyoni n'ibirozi. Abantu b'Imana mwifate neza, abarozi barakaye bahagurutse, barashaka koza isoni ijambo ry'Imana ribarimo, barashaka kubafata babahinahine babavane mu byizerwa, benshi basubire mu nzoga, benshi basubire mu busambanyi, abandi bajye mu bujura. Ndakubwira mwene data, wikwambara ubusa, wambare Kristo nk'umwambaro. Mwene data, ntiwambare esprit de désordre, oya wambare kuba organisé. Mwene data, ntiwambare distraction, oya ambara neza. Navuze abantu bane Imana yanyeretse muri amasengesho. Uwa mbere yari umuntu wambaye ubusa, yari hejuru nko ku nzu hejuru, arasimbuka afite fierté yikubita hasi, yambaye ubusa nkuko umuntu avuga mu ndamamaho. Uwa kabiri yari yambaye neza ikoti, cravate, ipantaro, ikirato, bimeze neza, agenda afite fierté, twarahoberanye. Uwa gatatu ni abantu benshi birunze hamwe, bari bambaye zagara, bari muri distraction, bari muri désordre, bavuga ibyo bashaka. Aba kane bari bambaye nabi, nabo bari distrait. Abantu bose barahari mu rusengero rw'Imana. Kandi impamvu Imana yabinyeretse ni ukugira ngo mbikubwire wowe uhagaze uri distrait, urahagaze uranegura, uhagararanye n'abakobanyi, uhagararanye n'abanyabinyoma, n'abatuka itorero ryawe, n'abasebya Kristo, uhagararanye nabo. Uyu munsi wa none ndaguhabonike, garuka mu nzu y'Imana, garuka mu bwiza bw'Iteka Imana. Ni igihe cya Pentecote cyo kuva muri le moindre détail de la vie, kuva muri distraction y'ubuzima bwacu. Twibuke yuko twabaye mu buzima bwa faiblesse, twibuke yuko twabaye mu buzima bwa désordre, tubivemo, twinjira mu mbaraga z'umwuka wera, tugire révélation de la parole, hanyuma twambare imbaraga z'umwuka wera cyo kuvuga Yesu nta kindi. Va muri distraction, tandukana n'abantu batavuga Yesu, tandukana n'abantu bavuga amangamburo. Nari mvuze yuko ibyo tugezemo imyuka mibi irahagurutse, ije kubuza abantu kuvuga, ariko natwe turahagurutse mu mbaraga z'umwuka wera. Biragwa turareba, twarimbaga kera ngo oui nous verrons entre nous deux qui gagnera. Tujye kureba rero, entre nous deux qui gagnera. Twese turi muri terrain, ariko twebwe dufite imbaraga zo hejuru, twebwe dufite révélation, dufite la puissance de Dieu, imbaraga z'Imana. Kandi Imana yacu ni umuriro ukongora, wowe ugiye kutudevansa, ujya imbere yacu twike kandi ukongora. Wewe pepo taondoka, wewe mchawi taondoka, wewe mlozi taondoka, tutakuchoma si tunaendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Icyo nakugira inama ni ugukizwa ukakira Yesu. Petero arasohoka avuga ijambo ry'Imana, magambo makeya avuze ijambo ry'Imana, abantu 3,000 barakizwa, 3,000 personnes barakizwa, 3,000 personnes barabatizwa. Igihe kirageze yuko tubatiza benshi bakaza ku Mana, kuko turi mu gihe cya Pentecote. Wowe nyumva, wowe turi kumwe, wowe wizera iminsi mikuru y'abakristo, uyu munsi wa none uhindura ubuzima bwawe, uve mu bucogo bw'ubuzima bwawe, uve muri details z'ubuzima bwawe, details z'ubukene, details zo kwiheba, details z'ubwoba, details uzivemo, hanyuma winjire muri power of Lord Jesus, mu mbaraga z'Imana, mu mbaraga z'umwuka wera. Ube révélé, numara kuba révélé, hanyuma wakira imbaraga. Ntabwo wagira révélation ukiri muri details z'ubuzima bwawe, oya, bigomba kuba umeze nkaho wiyanze. Navuze yuko uwo muntu umaze kubagiramo bambaye izindi mbaraga, bambaye indi zene, bambaye undi murava. Urahita uvuze Yesu, nta murava ufite. Utavuze Yesu muri milieu difficile, nta murava ufite. Ntabwo ari ngombwa ngo abantu bakwemere ngo babwire Yesu, babwire hanyuma wikomeze, Yesu azabikora. Yesu Petero abivuga adahangayitse kuri abantu bari aho ngaho, bari bazingwaje gufeta ifete yabo ya mwaso cyangwa se y'umuganura, nyamara batazikwaje guhura n'imbaraga z'umwuka we. Bene data rero,
Imana ikwambika imbaraga, Imana iguhishura ubuzima bwawe, Imana ikwambika imbaraga zo kuva muri detail z'ubuzima bwawe, ahubwo uhishurirwe ijambo hanyuma uzure imbaraga z'umwuka wera. Imana ibamugisha. Tujye mu gikorwa rero cy'igaburo ryera. Twarebasabye yuko uyu munsi twajya mu igaburo ryera. Yesu ashimwa cyane. Turajya mu igaburo ryera. Turasoma Abakorinto ba mbere ibice 11. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 28. Muri 26 muri 23. Nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nicyo nabahaye na yuko umwami Yesu ijoro bamugambaniyemo yenze umutsima akawushimira akawumanyagura akavuga ati uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe mujye mukora muca kugira ngo munyibuke. N'igikombe akigenza cyo bamaze kurya ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Verse 6. Uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri iki gikombe muzaba mwerekana urupfu rw'umwami wacu Yesu kugeza aho azaze. Nicyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso y'umwami. Ibi mujye mubikora igihe cyose munyibuka. Kandi tugomba kwibuka Yesu iteka ryose. Ukabwa Filipi Paulo ngo ujye wibuka Yesu ukomoka mu muryango wa Dawudi, kumwibuka iteka ryose. Uyu munsi wa Pentecote twibuka ko Yesu yadupfiriye. Ko Yesu yadupfiriye. Kurya umugati no kunywa amaraso bitwibutsa gusangira na Yesu cyangwa gusabana nawe no kubana nawe mu rupfu rwe no mu muzuko. Twidentifia ku rupfu rwe, twidentifia no ku muzuko. Yesu yatanze umubiri we barawumanyagura kugira ngo wawe utazamanyagurwa. Bwana sifiwe. Yatanze umubiri we barashwanyaguza uva amaraso urakubitwa kugira ngo wawe utazarwara. Ijambo ry'Imana ngo par ses meurtrissures nous avons été guéris de toutes nos maladies. Kubw'inguma ze twakize indwara zacu zose. Afata umugati arawushimira. Mwami Yesu uyu tufashe ntaho ari umugati ariko mu buryo bw'umwuka n'umubiri wawe umwe watanze kugira ngo nituwurya tujye tukwibuka iteka ryose. Twibuke yuko watanze umubiri wawe ku bwacu. Uwawe uramanyagurwa, uwacu uba muzima bamutaraga. Ahari inguma urahasana, ahari uburwayi urabukiza. Ijambo ryo n'ukuri ngo par tes meurtrissures kubw'inguma zawe twakize indwara zacu zose. Umubiri wawe warawumanyaguye. Mwami Yesu turagushimiye. Wemeye ko umubiri wawe umanyagurwa kugira ngo uwanjye wa mwene data wa mushiki wanjye ube muzima ube mutaraga. Ndabigushimiye Mana. Kandi waravuze ngo tujye tubikora tukwibuka uko wamanyaguwe niko wacu baye muzima mu izina rya Yesu. Ngurangije ufata igikombe uragishimira. Data aya n'amaraso wamenye ku bwanjye no kubwa mwene data kugira ngo ntagirwaho n'umuvumo wari wo wose. Imbaraga za karande, imbaraga z'imivumo zirangira mu buzima bwacu, ziva mu buzima bwanjye, ziva mu buzima bwa mwene data. Ni byinshi bigaragaza imivumo mu bwoko bwawe, ariko Mwami iyi Sainte Seine iri gaburo ryera rya none reka ribe special mu buzima bwanjye
special bwa mwene data wese urifata uyu mwanya. Mwami Yesu, alliance akorana nawe ibe alliance sha ibyakira byose bigendera muri za detail twibagiwe, detail z'imivumo, detail zo kwiheba, detail z'ubwoba, detail z'akarande, detail z'imivumo dusukona n'abantu, amagambo mabi twaturwaho n'abantu. Uyu munsi ibyo byose Mwami turabihambye mu izina rya Yesu, dukoranye isezerano rishya nawe, ngibyo byose muzabikore munyibuka. Mana turagushimiye, tugushimiye neza yawe Mana. Ndiye umubiri wawe, indwara zandimo zose zirangirira hamwe mu izina ryawe Yesu. Mami, aya ni amaraso yawe, abanye nawe isezerano rishya, detail z'ubuzima bwanjye, wari umuvumo, yari karande, yose iguhangaha mu izina rya Yesu. Iri gaburo ryera rikubera special. Indwara zawe zose zikira mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibi tubikoze twibuka wowe Data wagendeye hejuru y'amazi, wakijije inyonjo, wakijije amaraso yavaga imyaka 12, wakijije malaria, wazuye Lazaro. Uyu mubiri ukize uburwayi bwawe bwose mu izina rya Yesu. Aya maraso afidura yawe y'umuvumo, wakira amaraso mashya, ukorana isezerano na Yesu. Ibi byose bikoze tukwibukana ishimwe ryawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha, amahoro y'Imana abane namwe. Nkuko Yesu yinjiye mu cyumba abatunguye, kabira ngo amahoro abane namwe, ngo baranezerwa cyane, bagira amahoro witeka Imana. Mwami urakoze ku munsi wa Pentecote, urakoze ku munsi w'ubuzima bwacu Mana. Ugenderere ubwoko bwawe, uhindure ubuzima bwawe, uzure imbaraga zawe, bagire revelation y'ijambo ryawe, uzure imbaraga z'umuriro muri bo Mana. Ishimwe ryawe mu izina rya Yesu dusenze. Amen.